Twongeye kugusuhuza nshuti muvandimwe ukunda gukurikira amateka y'indirimbo kuri Rwanda SDA Hymns. Muraho neza. Yesu ashimwe. Tugeze ku mateka y'indirimbo nziza ivuga ngo Mwami mpumugisha wawe uhera bose ubusa. Ndakwinginga ntumpiteho umpire none. Ni indirimbo ya 22 mu gitabo cy'indirimbo z'Abadivantiste mu munsi wa 7 mu Kinyarwanda. Iyi ndirimbo iboneka kandi kuri nimero ya 31 mu gitabo cyo gushimisha Imana, igitabo gikoreshwa n'abaprotestanti hano mu Rwanda, ikaba yitwa ngo Mutabaza ubuntu. Harimo amagambo meza avuga ngo bunzemo, bunzemo, none nanjye bunzemo, turavuga ubuntu. Ucyumva iyi ndirimbo ni nk'aho wavugaga aya magambo yabonaga hari abantu Imana iri guha umugisha w'ubuntu, maze wagasigara agasigara adahawe kuri uyu mugisha. Ninde wahimbye iyi ndirimbo? Ni iki se cyamuteraga kumva ko abandi bari guhabwa umugisha watarimo? Ntuje kure kugira ngo turebere hamwe amateka y'uyu muntu wahimbye iyi ndirimbo yamamaye, ubikaba iri mu bitabo by'amatorero yacu ku isi nk'indirimbo idasanzwe. Muri aya mateka uri kumwe na Jacques Lameke nk'uko bisanzwe, kandi channel uriho yitwa Rwanda SDA Hymns. Tuguhaye ikaze. Iyi ndirimbo yerekana imigisha y'ubuntu twaboneye mu mwami wacu Yesu Kristo. Amagambo yayo yahimbwe na Madame Elizabeth Harris Cordina, wavutse mu cy'amagana 1824, akavukira mu gace ka Dartmouth, Devon, mu gihugu cy'Ubwongereza. Ku myaka 17 ubwo Madame Elizabeth yari umwangavu, yari umwanditsi w'ikinyamakuru cya Pentagonia Mission. Nyuma yaje gukorera indi sosiyete yari iherereye muri Amerika y'Amajyepfo. Aho hose akaba yarakoraga imirimo igendanye n'iby'ubwanditsi. Mu cyamagana 1849 Elizabeth yashyingiranywe na Pastor Daniel Cordina, akaba yari n'umuvugabutumwa mu gace ka Peterborough. Mu mwaka w'icyamagana 1860 mu mujyi wa Ireland habaye igiterane cy'ivugabutumwa. Muri icyo giterane na Madame Elizabeth akaba yari akirimo. Abandi bari muri iki giterane ryari itsinda ry'urubyiruko ryaje kugira n'amahirwe yo kuganira na Madame Elizabeth. Ubwo iri tsinda ryaganiraga na Madame Elizabeth ryaje gusobanukirwa umugisha uri gukomoka muri aya materaniro ari kubera muri iki giterane. Muri iki giterane abantu barihanaga kandi benshi basobanukirwaga n'umwami w'abami uri gutanga umugisha ku buntu. Iki giterane kandi cyarimo indirimbo zitandukanye zerekana ko nta wundi uri gutanga uyu mugisha uretse umwami wacu Yesu Kristo, kandi uyu mugisha akawutanga ku buntu nta kiguzi. Elizabeth yifuzaga ko iryo tsinda ry'urubyiruko naryo ryakwakira kuri uwo mugisha abandi bari kubonera ubusa. Yifuzaga ko nabo batabaza Imana maze ikabahera ubuntu, ubuntu nta kiguzi batanze. Nyamara nk'uko iyi ndirimbo ibivuga, uyu mugisha wagombaga guhabwa umuntu wamaze kumenya ko ari umunyabyaha kandi akamenya n'uwamuha umugisha w'ubuntu. Nuko ubwo bari mu bihe byiza byo gusenga, ikiganiro yaganiriye n'iri tsinda cyamugarutsemo, maze kandi amagambo y'iyi ndirimbo yirangira mu mutima wa Madame Elizabeth. Madame Elizabeth nawe yahise yandika kandi iyi ndirimbo muri uwo mwaka w'icyamagana 1860 bwa mbere yahise yirangira ubwo yakoreshwaga mu giterane cyo mu kwezi kwa 4 mu mwaka w'icyamagana 1860. Kandi nyuma yaho umwaka umwe iyi ndirimbo yaje gusohoka bwa mbere mu icapiro, indirimbo nziza ivuga ngo Mwami mpumugisha wawe uhera bose ubusa. Amanota y'iyi ndirimbo yaje guhimbwa na William Batchelder Bradbury, wabayeho kuva mu cyamagana 1816 kugeza mu cyamagana 1868. Hashize imyaka 8 iyi ndirimbo ihimbwe. William nawe
ava mu mubiri nk'umwanditsi wanditse amanota y'indirimbo cyangwa se wayikoreye injyana. Ni indirimbo yakunzwe n'abakristo batari bake bagiye babaho uko ibihe bihaye ibindi. Iyi ndirimbo ni umusaruro w'ikiganiro Madamu Elizabeth Harris Cordina yaganiriye n'agatsinda gato k'urubyiruko rwari rwaje mu materaniro yaberaga muri Ireland ngo nabo basabe umugisha wo kwakira imbabazi z'Imana kandi ngo bahabwe ubuntu n'abandi baje muri aya materaniro bahawe. Nshuti muvandimwe twaganiriye, nk'uko byari bimeze muri ariya materaniro n'uyu munsi niko biri. Mu bihe nk'ibi itsinda rimwe riri kwakira umugisha ku buntu kandi irindi tsinda riri kwakira umuvumo bitewe n'imibereho bari kubaho mu mibereho y'uyu munsi. Kuko Elizabeth Harris atakiriho ngo abikubwire, ngaho umvira indirimbo yasiza kwandikiye ngo igihe ijwi rye rizaba ritakivuga nuririmba iyi ndirimbo uzayumvire. Saba nka Elizabeth uti: Mwami mpa umugisha wawe uhera bose ubusa, ndakwinginze ntumpiteho umpire. Saba Imana kandi kukugirira ubuntu, uyisaba uti: reka ubuntu bwawe bunzemo, bunzemo umpire ngo ntatahane ubusa. Elizabeth Harris Cordina, umuhimbyi w'iyi ndirimbo, yavuye mu mubiri mu mwaka w'1919. Yari umukecuru w'imyaka 95. Ndagushimiye cyane wowe muvandimwe twabanye mu mateka y'uyu munsi. Nkwifurije ibihe byiza. Wakoze kubana natwe mu mateka y'indirimbo y'uyu munsi. Imana iguhire.